Ya, ngo bimeze bite? Aracyari Souvenir Raymond kakuzaniye ku munsi wa none Bogari w'umujyi. Mubwira ati: "Kanda subscribe kuri YouTube channel yacu ya Bogari w'umujyi, nzaza mbahereza uturirimbo sha turyoshye." Birambabaza noneho kureba kuri YouTube channel yacu ntakanda subscribe. Kandi tukomeze semba beshye, bakise atarudi cyangwa se azagaruka ni Harmonize. Umusobanuzi mwumva ni Bogari w'umujyi, papa w'aba papa. Naye ni wanadamu. Ati nawe ni mwene Adamu. Na dunia tunapita. Kandi kuri iyi si turi abagenzi biyitira. Kama kupata kwa zamu uzamu. Nimba kuba hari umugisha, fika. Nanjye umugisha wanjye uzagera. Siwezi kana damu. Ntabwo nababaza amaraso yanjye. Kesho tajanizi. Wenda ejo niyo yankingura, nibo bankingura. Ila ningependa fahamu. Nagira ngo nkubwire. Mateso lonipa. Wumva agahinda yaneye. Tena mwambieni. Uzanamumbwirire. Nyima mimi ndo. Ati ibyo yanyimye nibyo yahaye uriya. Kupata foreni nasubiria. Nimba kubona ari ugutonda umurongo, chelewe. Nanjye umurongo wanjye uzageraho, uzagera igihe ugere. Sina furaha naigiza ili mradi watoto wasijisi vibaya. Ndabizi neza ibibazo birangoye, ariko ntabwo nshaka kubyereka abana banjye. Huyu mdogo anauliza. Ati umwana mutonya yarambajije. Hadi. Ati: "Papa, amehama kaya." Ese mama yimutse muri kaya?" Kujibu sina, nabaki tu kusema. Nabura icyo kumubwira, nkamubwira ati: "Mama azagaruka." Ati: "Mama azagaruka." Anawapenda sana. Kandi arabakunda cyane. Atarudi, atawaletea zawadi. Atazabazanira n'impano. Hey, atarudi mama. Ati: "Mama azagaruka." Atarudi. Ati: "Mama azagaruka." Mama atarudi. Ati: "Mama azagaruka." Ana. Kandi arabakunda cyane. Ati: "Mama azagaruka." Zawadi. Azabazanira n'impano. Siwezi sema sijui. Sinavuga yuko nabizi. Kudu nimefanya. Ndabizi, ikintu cyatumye undeka ukiruka ni ubukene. Ni vyema ungefanya maigizo mara 10. Ndabizi neza 100%, iyo uza kubimenya ntabwo wari kumbyarira. Ingali mapenzi pekee. Iyo biba ari urukundo, sema ni changamoto nijifunze. Ni ukuri nari kuzaza nishinze icyaha yuko nakubabaje. Ameniacha. Ariko ni ibindi. Na watoto ni watunze. Yo. Eh, ila siwezi mlaumu. Ubu mba ndimo ndibaza. Sawa. Wenda nimba bizagenda neza. Kipato changu kigumu. Gusa nkagumya nihangana. Twabumunda na kahawa. You're right. Eh, ila mwambieni. Genda umubwire. Noninyima mimi ndo. Ibyo yanyimye njyewe nibyo yahaye uriya. Kupata foreni na. Nimba kubona ari ugutonda umurongo, atachelewe. Nanjye igihe cyanjye kizagera, umurongo ugere. Oh, sina furaha naigiza ili mradi watoto wasijisi vibaya. Ndabizi neza ko bimbabaza, ariko ntabwo nshaka kubyereka abana. Huyu mdogo anauliza. Ati uyu mwana arambwira. Dadi mama ameia. Ese mama yarimutse hakuno no muri kaya? Cha kujibu sina na. Nkabura icyo kumubwira, nkamubwira ati: "Mama azagaruka." Atarudi. Ati: "Mama azagaruka." Atarudi. Mama azagaruka. Na sana. Kandi aranabakunda cyane. Atarudi, atawaletea. Azabazanira.